amahwemo bitera benshi guhangayika, maze nsanga abantu benshi batinya urupfu. Urupfu ni rubi rutera kwiheba, urupfu ni rubi rutandukanya benshi, hakaba umubabaro kw'isi. Niko biri, niko kubwa Kristo njye sinzatinya. Ntabwo nzatinya urupfu, ntabwo nzatinya urupfu, nzaba ndi kumwe nawe. Ntabwo nzatinya urupfu, kuko iwacu aho tugana nta rupfu ruzabayo. Banagarinda n'imibabaro dusezeye kw'isi, tubaho birutabora, tuzahura n'abo twari twatandukanye, kandi nawe uzatinya urupfu ukundi. Ntabwo nzatinya urupfu, ntabwo nzatinya urupfu, nzaba ndi kumwe nawe. Aho tugana nta rupfu ruzabayo. Tareba iwacu hatahuruka, tareba iwacu hataba indwara, twese tuzahora dutuje mu mwami wacu, tuzaba dutsinze tunesheje iby'isi, tuciye ukubiri n'urupfu, kandi nawe uzongera gutinya. Tuzahora dutuje mu mwami wacu, tuzaba dutsinze tunesheje iby'isi.